y'insigamugani kugenda burundu. Bwiza bwa Mashira budashira irora n'irongora. Burundu yari umutwe Agahindiro ka Mibambwe Sekarongoro. Yajyaga atuma ku mugore wa Rugayi rwa Buzi i Burundi witwaga Bwiza bwa Mashira budashira irorwa n'irongorwa. Umubanda w'Induga ngari ya Gisari na Kibanda. Gahindiro uwo Semutakirwa niwe bitiriye Gahindiro Yuhi bya Mibambwe Sentabyo. Nawe Bwiza bwa Mashira uwo yari yararongowe na Rugayi rwa Buzi, umutware w'igikomangoma mu Burundi. Ariko yasabwe asanzwe ari inshuti magara ya Gahindiro ka Mibambwe. Rugayi amaze kurongora Bwiza, Gahindiro yohereza umutware we Burundu i Burundi ati: "Ugende ukeza Rugayi, umuhakweho ujye umusetsa, maze numara kubona ubuhake uzampere Bwiza izi ntashyo." Umutwa araboneza ajya gukeza Rugayi. Agezeyo baramwakira. Bamubajije aho aturuka ati: "Ndaturuka i Rwanda." Rugayi ati: "Ese wari uhatswe nande?" Burundu ati: "Nari mpatswe na Semutakirwa. Hanyuma bambwira ko uhaka neza kandi ngo ukagira n'ibirunge byinshi. Niko kumwimura ndakwisangira." Abagaragu ba Rugayi bumvise amagambo ya Burundu baraseka cyane. Burundu yumvise ko bamuneguye bishima, noneho arushaho guhimbarwa. Arakomeza arabasetsa, atangira kubiganira n'uko impyisi ijya mu kiraro kurya inyana, agendesha amaboko n'amaguru bunyamaswa, babibona bakiyamira banezerewe. Nuko Burundu agenda akambakamba no mu nzu kwa Rugayi aho Bwiza ari. Bwiza abonye atungutse mu nzu kandi yahoze amurungurukira mu nzugi, arishima araseka cyane. Burundu amuhereza intoki ati: "Uraho nyakugira Imana." Bwiza akubita agatwenge. Burundu asubira mu irembo aho Rugayi ari n'abagaragu, ariko asubirayo ntacyo abwiye Bwiza, ashaka kubanza kwimenyereza bose. Haciyeho nk'ukwezi aba amaze kumenyerana na bose. Ngo si ukubasetsa akora iyo bwabaga, ariko ari amaco yo kuzabona uko avugana na Bwiza. Bibaho haciye indi minsi Burundu asanga Bwiza mu gikari n'amasimbi apfunyitse y'intashyo za Gahindiro. Aramwegera bajya ukwabo ati: "Ngizo intashyo za Gahindiro Semutakirwa. Ngo mutahe cyane ngo ariko itahe ni ubusa. Ritabaye ubusa wamutashyeho cyangwa nawe akagutahaho." Bwiza amaze kumva amagambo Burundu amubwiye, yipfundura urunigi mu ijosi ararumuhereza ati: "Ngiyi intashyo uzampere Gahindiro Semutakirwa. Semutambashakwe umwana w'imbirima na Matovu. I Busasangohe, i Buvoma-bagabo, umutware w'i Bumbogo bwa Gatamba." Bumbogo bwa Gatamba ni umurenge wa Kigoma na Muyange mu Nduga. Nuko Burundu yakira urunigi Bwiza amuhaye. Amaze kurushyikira ajya aho Rugayi ari. Ati: "Nyagasani ndatashye ngiye kwirebera umugore n'abana." Rugayi ati: "Ese uzagaruka ryari?" Burundu ati: "Nimara kubonana n'umugore n'abana nzaherako ngaruka." Rugayi aramusezera amuha n'inama ajyana. Buracya Burundu azindukira ku rugendo agaruka i Rwanda. Ageze kwa Gahindiro Semutakirwa bararamukanya, amujyana ukwe amwereka urunigi rw'intashyo ya Bwiza, amubwira n'uko yamutumye. Ubwo butumwa bushimisha Semutakirwa, bituma asubiza Burundu kwa Rugayi igitaraganya n'izindi ntashyo z'imibavu. Burundu aragenda, agezeyo imibavu y'intashyo arayihisha, ajya kwiyereka Rugayi amumenyesha ko yagarutse. Rugayi aramusubiza ati: "Koko urabangutse, ntiwanyiciye amasezerano." Burundu amaze kuramukanya na Rugayi ajya kubwira Bwiza ko yamuzaniye izindi ntashyo z'imibavu. Undi arishima cyane kuko iyo yari yarashatse ntayahabaga muri icyo gihe, bagombaga kuyigura mu Rwanda. Ubwo amuha umuntu ujya kuyimuzanira rwihishwa. Hashize iminsi Bwiza arosa, ashaka amadahama (ubwo ndavuga imbiribiri), ayaha Burundu ati: "Ngutumye kuri Gahindiro Semutakirwa, umwana w'imbirima na Matovu, i Busasa-bagore, i Buvoma-bagabo, umutware w'i Bumbogo bwa Gatamba." Ati: "Ngizo intashyo mwana wa se na sebukwe." Uti: "Ariko itahe ni ubusa, ritabaye ubusa wamutashyeho." Burundu ahindukira arira inzira kuyimara. Ashishikariye gushyikiriza Semutakirwa intashyo Bwiza amwoherereje. Arazimushyikiriza, amaze kuzibona arishima cyane. Nanone aha Burundu izindi ntashyo ngo ashyire Bwiza, amuha amahembe atatse n'ubusasa n'ibyanganga, ati: "Genda kandi ntuzongere kugaruka mu Rwanda, uzagumeyo kugeza igihe tuzagarukira twembi na Bwiza. Ariko hagati aho nzajya ngutumaho abandi batwa bene wanyu, kugira ngo menye ibyawe na Bwiza aho bigeze." Burundu asubira i Burundi. Amaze kugerayo yereka Bwiza intashyo za Gahindiro, amubwira n'ubundi butumwa. Bwiza amaze kuzibona arishima cyane kuko zari ibyiza Abarundi batagira. Nuko kuva ubwo Burundu aguma i Burundi mu Bunetsi, agumana na Rugayi n'umugore we Bwiza. Haciyeho iminsi Gahindiro yohereza undi mutwa guhakwa na Rugayi, ariko amwohereza ari intumwa atumye kuri Burundu, ngo ayimenyeshe aho ibye na Bwiza bigeze. Umutwa aragenda akeza Rugayi kwa kundi kwa Burundu, we ndetse agasetsa bitambutse ibya Burundu. Binezeza Rugayi kuko abonye abatwa babiri bo mu Rwanda basetsa mwene wabo, nawe amushyikiriza Bwiza ati: "Nguyu mwene wacu, yaje kubaza aho tugejeje amagambo." Dore ko Burundu yagiye ajya kureshya. Bwiza atuma uwo mutwa kuri Gahindiro ati: "Ugende umubwire uti uzaze uhetswe, wiyita mukuru we w'umugore, ntibazakumenya." Umutwa agaruka mu Rwanda asezeye nka Burundu. Rugayi amuha intama arataha. Araza abwira Gahindiro ubutumwa, abwumvishe buramunezeza. Aherako akoranya abatwa be n'abagaragu bazajyana, ariko bake. Abatwa bagenda bamuhetse yitwikiriye akarago nk'umugore. Bamanuka amayaga ya Kinazi, bambuka Nyabarongo bomokana n'u Bugesera. Basingira u Burundi bwo kwa Rugayi ku Kirengarenga. Bahageze basanga Rugayi yagiye guhiga, ingobyi bayinjiza mu rugo bayururukiriza mu kirambi. Gahindiro ajya ku buriri araramukanya na Bwiza. Bategeka abahereza kugira ngo abonane na mukuru we. Bose barasohoka bibwira ko uwo mushyitsi ari mukuru wa Bwiza w'umugore koko. Nuko Gahindiro aratangira yiganira na Bwiza babiyo. Rugayi arashira arahiguka. Ageze ku irembo abona abatwa baje bahetse. Ababaza aho baturuka, bamubwira ko baje bahetse muramu we. Yumvise ko yagenderewe na muramu we arishima. Ajya mu nzu yicara mu rwuririro aramukanya n'uwiyita muramu we, ariko bakaramukanya Gahindiro ahina. Bimaze akanya Bwiza abwira Rugayi ati: "Turaguheje, jya ku irembo twigire mu gikari kuganirirayo, kandi ndagusaba ko twiraranira tugashira urukumbuzi." Rugayi arabyemera ajya ku irembo. Gahindiro na Bwiza bajya mu nzu yo mu gikari baganirirayo. Ubwo Gahindiro yagiye yitwikiriye akarago. Birirwa baganiriye iyo bwije barararana. Ku munsi wa kabiri bajya inyuma y'inzu kota akazuba. Nanone Gahindiro asohoka yitwikiriye akarago. Umuja wa Rugayi witwaga Nyirabujangari arabukwa amaboko ye, arayitegereza asanga ari nk'ay'umugabo. Ku munsi wa gatatu yongera kuyitegereza, ajyana Rugayi ukwe aramubwira ati: "Uriya muntu bita muramu wawe, njye nabonye afite amaboko asa n'afoye umuheto." Rugayi aramutwama ati: "Genda dore usa n'umusazi." Ibyo umuja amubwiye abita iburenga, ahubwo ajya kubwira Bwiza ati: "Ndagusaba kuryamana na muramu wanjye." Bwiza ati: "Sinanga, ariko ejo uzazindukane n'abagaragu bawe mujye guhiga, tubone uko tukwitegura muzararane." Rugayi aranezerwa arabyemera. Ararika abahigi n'abagaragu bayirara ku ibaba. Imisambi ya mbere ihize bakora ku mbwa rubanda rumwomaho. Ntihagira usigara mu rugo, uretse Bwiza na Gahindiro n'abantu be, na Nyirabunjangari n'abakobwa be b'abaja. Rugayi agitirimuka aho Bwiza bamunagurira mu ngobyi yaje ihetse Gahindiro. Bashyira nzira shishishishi itabona bambuka Akanyaru. Basingira Umugina wa Jenda na Kabugondo. Hagati aho dore ko nta nkuru ibura kibaba bati wa mutwa yahekesheje Bwiza ari kumwe n'umugabo muremure. Rugayi akomaho agatima yibuka ijambo rya Nyirabujangari, umuhigo arawuta yiruka amasigamana. Ageze iwe asanga harihamagara, wa muja we ari we urwikurungamo. Abwira Rugayi ati yagiye burundu na Bwiza bwawe, kandi aho nakenze icyazanye burundu muri uru rugo. Akirirwa aseka na Bwiza. Yamugutwaye Semutakirwa. Ubwo Rugayi n'abe bashyira nzira bakurikira ikirari. Bageze ku Kanyaru babona ingobyi irarembera ku Mugina wa Jenda na Kabugondo. Rugayi arayireba arashoberwa, umuheto we awushyira ku ivi arawuvuna awujugunya mu ruzi, na we yirohamo ariyahura, apfa atyo. Nuko kuva ubwo abantu badukana imvugo ngo yagiye burundu. Buhoro buhoro uko ibihe biha ibindi na Bwiza babikuraho hasigara yagiye burundu yonyine, ari byo kugenda amahera. Ikigiye ubutagaruka cyose bati cyagiye burundu, igikozwe bidasubirwaho bati cyuzuze burundu, ugiye rwose bakaziguruka bati yagiye burundu. Nk'uko burundu yagiye Mahera acikishije Bwiza. Inkomoko y'insigamugani kugenda burundu.